ndagushima mwami ko wemeye kwikorera imitwaro uyu mwari ubanza yicirwa ubu warambohoye warambohoye ugira umurava mu bwami bwawe dutanze yambu kuba ari mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye leta nzunga za Amerika y'Abarabu mu Bushinwa mu Buhinde igoma ibuvira mu rutigita turabizi ko muri connected ndetse no kuri Sultan online TV kuri mike ni 001 kega nanone nkuko nayibemereye nduwanyu namwe mukaba muri abanje aha ndabizi ko muri benshi mudukurikirana kandi mudukunda muri benshi nanone ntago twareka kubabwira ngo nimwihangane mu byo murimo ibyo bitarimo bikunda twababwira mu ijambo riva mu rurimi rw'amahanga never give up ibyiza biri imbere kandi ibyiza ubwo biri imbere nta n'impamvu zo kubigeramo waravunitse oya bigeremo uri mu byishimo witakaza ibyishimo by'umunsi kuko ibyishimo niyo mbunda yonyine warasisha ugasinda umwanzu uri muri wewe ariwe witwa bwoba Yes, kuri Mike nanone nizereza rimwe nko nabibabwiye. Nano gukorana namwe nibyo mwemeye nanye ndabiyemerera. Uyu munsi mbafitiye umutumirwa ntago nabaza imbere ndenge nyine. Ahubwo nabaza ni umutumirwa ubasangiza kimwe bibiri bitatu. Mukamwumva nanjye icyo mbabereyeho nkamubabariza akasobanura ibyo ashoreye hanyuma mukarushaho gusobanukirwa aho muri mwibere hariya kuri TV, kuri screen on your phone ndetse no kuri desktop yawe wibereho muri office. Yes, mutumirwa reka tumwakire hanyuma ababwira ari urakaza neza data. Urakoze cyane. Yes, ninde nakire kuri Mike za Sultan online TV. Wakiriye artist Ruhumuriza Ben. Ruhumuriza Ben abitwa ba Ben, hari abita ba Benjamin, hari abita ba Benzin nabandi nabandi. Tubwire Ruhumuriza Benjamin ninde? Artist urimbihe njyana uhitumana. Tubwire ni shorts Ruhumuriza ni nani? Okay, Ruhumuriza Ben. Bakunze kunyita ndumuririmbyi w'indirimbo zihimbaza imana ya umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza indirimbo ihimbaza imana n'indirimbo ibimeze ite indirimbo ya gospel music uvuze gospel reka tubikure mu rurimi rw'amahanga gospel bisobanura ubutumwa bwiza n'indirimbo zirimo cyane bwibanda kuki mu ndirimbo uririmba ziri muri gospel okay icyo nibandaho nibanda mbese kumuhamagaro Yes Ben uvuze ikintu cyo kuririmba indirimbo ziri mu muhamagaro hari umuntu urimo dukurikirana atazi umuhamagaro kuri uwo muhamagaro niki Okay urakoze cyane muzukuri imihamagaro iratandukanye hari abahamagariwe gupiga sibyo hari abahamagariwe kumenya ku designinga hari abahamagariwe mbese talent iri mu buryo bwinshi ariko rero jo nari nkubwiye nahamagawe njewe kuririmbira imana by'umwihariko yeah Ben yatangiye kumva gute ko afite uwo muhamagaro wo kuririmba indirimbo z'imana ni umutwaro uri ikintu iyo ugifite ntubona ukuri umunyamakuru cyane cyane iyo udakoze umurimo wawe w'umunyamakuru buriya wumva utari stable ariko rero uba stable uri kubikora sibyo nanje rero ni mu rugo rwego umuhamagaro wanje umeze wo kuririmbira imana cyane cyane nyine ko binafite challenges nyinshi ariko do tubigenderamo uko dushoboye kose narimbajije ni gihe cyumvishe ko ufite icyo kintu ku mutima nk'umuhamagaro ukamenya ko specific ari wo kuririmba muzukuri bishize kera guhera muri 2015 nibwo natangiye kumva kuko mfite uwo muhamagaro usibye kuko na mbere kose nabyiyumvamo nkabisengera ariko just nari ntaratangira ariko in the beginning neza natangiye kuririmba muri 2015 Ben arabatijwe ndabatijwe amazi menshi yes Ben nk'umu umuntu batijwe twibutse itegeko rya gatandatu muri 10 commandments ziyobokamana itegeko rya gatandatu ese hajya hariho usibe usi okay bise ngaho mbwire ryo ngiryo okay turanabyitiranya buriya ntabwo ariyo mategeko y'Imana ari yatuvuga ari na mategeko ya Mose nimutara nubizi mpa irya gatandatu itegeko rya gatandatu
usitamani usitamani nini sawa Ben nyuma yo kumva ko 2015 wumva ufite uwo muhamagaro wo kuba waririmba indirimbo zihimbaza Imana 2015 wari wasanze abandi benshi kuri tele barimo bakora uwo murimo kandi bakora mu buryo butandukanye wumvishije wowe uhaswe no kuzana izihe mpinduka muri worship cyangwa muri praise ya mu byari bisanzwe ufite niye mpinduka wumvaga we uzanye kuri muri ako kazi cyangwa muri uwo muhamagaro uhagurukanye nyuma yo gusanga hari abandi babirimo mu by'ukuri icyo kibazo mbaje ni cyiza ariko buriya nta zindi mpinduka zikomeye umuntu yitera ubwiwe usibye ko ukora hanyuma Imana nayo igakora ibyayo kandi Imana buriya ni itera impinduka izo zose gusa iyo wakoze ufite iyo wakoze Imana nayo igomba kugusupportinga mu rwego rwayo hanyuma ntandukanyiriza umuririmbyi ubifitemo impano n'umuririmbyi ubishakisha kuri stage ubarebye abatandukanyiriza kuri waruvuze umuririmbyi ubifitemo nk'impano n'umuririmbyi ushakisha ushaka kuba umuririmbyi kuri stage umwamutandukanyiriza kuri muzukuri ntabwo ico kibazo kiragoye ntabwo nakubwira ngo uyu nguyu mbabonye bombi kuri stage bari kurimba mu buryo namenya kuba difference bombi ariko buriya umuntu iyo yahamagawe ntacika intege nta giving up arakomeza bari ababishakisha buriya barananirwa vuba ariko ababifite nk'umuhamagaro birakomeza wahamagawe agahura na challenge no wihamagaye mbese mwe mukabona ko yananiwe kubera ko atahamagawe nuwahamagawe ugahura na challenge ibo wabatandukanya koke wahamagawe agahura na challenge waruvuze ngo wahamagawe agahura na challenge nuwihamagaye barya muvuga ba give uping ibyo wabatandukanya gute nta kindi batandukanyirizaho iyo gusubonye umuntu yananiwe buriya uravuga ati buriya wenda ntabwo wari umuhamagaro wiwe ariko undi yakomeje then biragaragarira abantu Ben kubura umuririmbyi uyandikira indirimbo cyangwa barazikwandikira ukaziririmba ndaziyandikira okay mu kugira ngo utegure kwandika indirimbo binyura mu zihenzira wabitekereza urabiplanifya ubikora gute mu by'ukuri hari gihe umuntu najyama gucya ngahita ndota indirimbo hari gihe wenda iyo ndi gusoma Bible mbona amagambo y'indirimbo hari gihe ndi kugenda gucya numva melody ije imirenu bwo buryo iyo umvishe melody ije uyandikiraho cyangwa bikora gute cyangwa wandika bikurikiranye n'ibyo ubona societe cyangwa aba surroundings zawe zikene okay ntabwo mpita nandikiraho ngaho nzangenda kwanza nkabitekerezaho nkayi feelinga neza nkayumva ngategura amagambo nkabona gukora Ben aririmbira muri band cyangwa afite label ye cyangwa Ben ni Ben private aririmba ku giti cye ndirimba ku giti cyanje kubera kutashatse guja muri korari ngo uririmbane muri ministeri cyangwa n'ahandi hose kuri iyo baniyambaje turakorana bisanzwe ariko niyo iyo bitabaye ngombwa rero nje nkora for my own private kubera kutahisemo gukorera muri kuko baratubwira ngo niba ushaka kwihuta genda wenyine ariko niba ushaka kugera kure join ja mu bandi ukorere hamwe kuko lineto atujuru fait la force comme on a toujours dit en français alors ni gute wumva utakorera muri groupe kumva wakora wenyine mu by'ukuri gukorera muri groupe biragoye nkuko warumbaje kuko mbafite ministry yanje buriya nta umuntu ntabwo yafata ministry ngo yashire mu yindi ministry ngo bikunde sibyo ariko iyo muri ministry yawe ni wowe umenye ukuntu imanaginga Ben akabazo kamatsiko wakugura muri bande runaka bagashaka ngo umusinga runaka bashaka kwande gusinyisha muri label runaka wakomera ukayisinya nabitekerezaho byaba bigufitiye inyungu zirenze zibona muri Ben Ruhumuriza zose ni kubanza akabitekereza yes hanyuma ni hehe nowe butumire udashobora kwemera bagutumiye nk'umuhanzi ubutumire ndashobora kwemera no ubutumire bwo mu kabare tuvuge gutyo ubutumire bw'ahantu nyine hadahesheje Imana icyubahiro aho ngaho niho ntaje ariko ibindi I'm free
Yes, hanyuma Ben Ruhumuriza uyu ni umwaka mushya turimo kandi urimo akazi kenshi gakomeye. Ben arimo aradutegurira iki mu buryo bw'akazi n'abakunzi be uburyo ki bashobora kubikurikirana kandi bakamenya imirimo yo hagati. Ya urakoze cyane kumbaza icyo kibazo Cloud. Ndi gutegura igitaramo. Igitaramo kiri ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu kuza. Cyiza cyane. Igitaramo kizaba giteguye gute, kiri mu buhe buryo, ni gitaramo live concert, ni concert cyangwa ni gitaramo kije cy'umugoroba kimenyerewe gusa? Oya, ntabwo ari gitaramo cy'umugoroba kimenyerewe. Kuko ni gitaramo cyanje nateguye cha live concert. Live concert. Ben, mu buryo niba bitari ibanga utegura gute ibikorwa byo muri muzika bisaba amafaranga menshi, so ufite studio bikorute kugira ngo bikwemerere byose bitegure mu gihe kimwe kandi bitegure ku buryo unategura ni gitaramo cyo kumurika album yawe? Ya nibyo nakubwiye mu by'ukuri tutangira bibamo challenge. Rero iyo umuntu atahamagawe agahura nawe nizo challenge mu by'ukuri a giving up vuba. Rero bisaba imbaraga nyinshi, bisaba imbaraga kabisa benezi tari zo gushakisha kuko uhita uzibona. So nkora muri studio zitandukanye, nkora mu kwishura kanye ndishura. Ya ni umuntu afashije impeza imana icubahiro. Ben, kuko ari bikogwa ushoreye iyo concert iri supported ifite sponsor iteguwite nibande bazayitaha iteguwemo abaririmbyiro bande bazabayirimo mu buryo buri clear utumurikira icyo gitaramo? Okay, iyi concert ukimeze harimo abaririmbyi ku biti byabo nagiye ntumira, harimo ku rugero Liliane Kabaganza, mama Kabaganza, harimo ya from Roboti, harimo umuhungu bita Muhodari, uramuzi cyangwa uzumwumva yabungi ari ndirimbo yuzi. Ya akabamo undi muririmbyi bita advisor bukuru, abone bazaba barimo. Then tuzaba turi kumwe na ministries agiye atandukanye. Ubwo nahe ma ministries atumiwe muri icyo giteramo kugira ngo tumenye uko bizaba bimeze, harimo Voice of Praise Ministry, harimo Gisuboizo Ministry, tuzaba turi kumwe na Sauti ya Malaika, tuzaba turi kumwe na Holy Entrance Ministry. Hanyuma igitaramo kwinjira ni ubuntu cyangwa hari agakashe runaka bagomba gushyiramo kugira ngo Ben Ruhumuriza akomeze ibikorwa bye kandi bikure ku rugero byifuzamo? Mu by'ukuri twatekereje gukoresha amatiket mu rwego rwo gusupportinga igiterane. Kwinjira nanga? Kwinjirana amafaranga 500 ahadasanzwe, ahasanzwe ni 200. Ubwo ahadasanzwe ni hari imbere hafi yawe? Imbere hari hafi kabisa yaho umuntu azaza abona neza, azaza yumva ibintu byose bimeze neza. Ubwo ni 200 kuri regular hariya inyuma, hanyuma 500 kuri VIP. Nta VIP nayo VIP. Hanyuma warenzaho akagukoma nk'agahumbi k'iyo tike hari ribisi? Twoheza Imana icyubahiro. Yes, hanyuma amatike arimo aragurishirizwa he? Uwashaka itike yayibona gute? Uwashaka itike yayibona kuri Grace Tabernacle Church. Then mfite n'ababishinzwe, mushobora guhamagara kuko turi kubitegura, turaza gutanga vuba ahangaha n'ama nimero y'abantu bazajya bagira, bazajya bahamagara. Uwashaka gutera inkunga Ben Ruhumuriza kubera ibihangano bye n'ukuntu haririmba n'ukuntu hari mu muhamagara, akavuga ati reka mubere inkingi mu korere surprise yo mu rugo buryo, iwe yakubona gute? Yambona gute? Yashakisha namba zanjye akamvugisha. Yanyura none kuri Sultan Online TV tukahita tumugezaho Ben Ruhumuriza wese. Hari kandi twibuke Ben arashatse buriya? Very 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 so. Ndashatse rwose. Yeah. Urubatse. Okay. Umugore. Umwana w'umugore. Yeah. Yes, Ben. Ntago muri Matayo haravuga ngo mugende muhindura abantu bose kuba intumwa. Nibaze ko namwe nk'abaririmbyi mufite mu nshingano yo guhindura abantu, ahubwo message yanyu muyinyuze mu bihangano bigere ku bantu bose.
Ben aririmba mu ndimi zingahe ku buryo kuko ntago baduhaye limit nta passport yari muri Matayo yaravuze ati mugenda hano hose kuko kugenda tugomba gushaka rules z'uburyo kidogishikayo hanyuma Ben aririmba mu ndimi zingahe niki ku buryo tumenya ko ubutumwa bwe nanone buri kuzoza yamandiko dufite muri Matayo urakoze cyane muzukuri ubu ngubu ndi kuririmba mu rurimi rwacu ariko nibindi nabyo nibizi zo ndimi zindi niziza nazo gose tuzabikoramo kuko we have no any limit for our career Ben utumwe kuko byose no muhamagara utumwe kujya gukorera concert muri Somalia wabikora cyane ntabwo wa fear about your security ari mana yabivuze ntabwo na fearing c'est vrai okay ubwo ya ngombwa ko wikoza nk'i Dubai byose n'amahoro rwose Ben Dubai herere mu mujyi wo mu kigihugu uri kumbaza rero geography ako uziko harundi muhungu ejo wundi twabigiyeho impaka se Dubai ni kigihugu Dubai kandi rero abantu benshi nago bahazi ariko I think ni muri bihugu by'abarabu nibante beshi bihera muri Libya no muri Tunisia ubwo no guhera muri Tunisia oh yeah ni muri Europe I think you think good ahubwo ako na akabazo kamatsiko iherereye he muzi aho bita Emirates urahaze okay aho rero niho Dubai ibarizwa na international market Ben tugiye mu kantu nakandi hari cyo twita focus kuri Sultan online TV nukuba no kugorora focus ahuri kugarura intekereza ahuri pine ntuyumva pine isanzwe pine p ne isanzwe pine wabuzi yuko ari mu mfunyafunyo ari amagambo bagiye bakura mu yandi byitwa pine byitwa wabuzi ikintu bisobanura ku muntu urimo kudukurira ronzo bikunyandikira muri comments pin bisobanura iki kuko nabyo bifite ubusobanura kimwe na VIP code ni ijambo code rirangije ntago riri mu mfunyafunya ntago ari kimwe na pin ni kimwe na VIP ntago bifite ubusobanura yes Ben ntago twaganira n'umu star like you udakoze mu nganzo ngo uba bamenye ko atari copy ntago ari copyright tuzaniye ahubwo na kantu kari soso original rero ndasaba ko ufata igikoresho cyawe then uhite turirimbe freestyle mbese turirimbe muri zo ndirimbo zimwe mu zimaze kugera hanze uturirimbire kugira ngo udukurikiranye amenye neza yuko ari really Ben Ruhumuriza ndagushimira Kwenye yepikore mitwaro unaranza ichigo warambo ho ujirumura mugabwe ndagushima nami Kwemeye kwikorera imitwaro ubona rubanza ikigwa warambeho ubirimuraga n'ubwanga mani hori kumwe mani tanga mahoro Shingiro jibenge niwe Tsinzi uzima Wane juji dishimo Lewewe mwe ukwizewa Mani hori kone Mani hori kone Mani tanga mahoro Shingiro jibenge niwe Ubuzima bwacu
kwizerwa. Yes Ben, thank you so much. Hanyuma Ben kuwashaka kukurikirana ibihangano byawe, waba ufite urukuta urwo rwose unyuzamo indirimbo zawe cyangwa hari channel uri mukoreraho kuri ubu ngubu habaye kuri YouTube ndetse n'izindi social medias? Okay, mfite channel yanjye, abashaka kunkurikirana bareba Ruhumuriza Ben kuri YouTube, kuri Instagram Ben Ruhumuriza, and then kuri Twitter ni Ruhumuriza Ben. Niho babona ibihangano byawe n'ibindi bintu. Hanyuma concert ku batazayiba ngo bari kure bazaya hari hantu bafite bayikurikirana mu buryo buri bwa none bwa technology cyane rwose bazayikurikirana kuri live streaming ya Grace Tabernacle Church. Yes. Channel ya Grace Tabernacle Church ya izabera live rwose. Ben, reka tugane ku musozo, ntago tukubwira ngo tubwire amagambo yo kudusezerera kuko turi kumwe nawe no muri uze kumbikira gatiket ku ruhande, kandi nanone tuzakomeza tumurikire ibikorwa muri mu mugeraho gahoro gahoro. Hanyuma aho ugeze ko biri kose hari ahantu abantu bahakugejeje, hari abagusapotinze mu nzira imwe n'indi, wababwira iki? Ntacyo nababwira gikomeye usibye kuvuga ngo Imana ibaheze umugisha. Okay. Kandi barahari ni benshi rwose. Kubiteguye kuri ubu gufatikanya nawe bagusupporting. Ibo wabizeze iki? Uti kubifuza kuri ubu ngo babenda guha ubu nyuma yaho yego babenda kugufasha mu nzira imwe n'indi. Ibo wabizeze iki? Nababwira ati ni welcome rwose baze muri muracyari munini cyane. Ben, hanyuma hari umuririmbyi ushobora kwifuza mwakorana na ga featuring? Barahari benshi gusa ntabwo ndabitegura neza, ariko igihe nzabitegura neza nzabigeraho. Haba hari international cyangwa local hano aha mu gihugu? Cyane rwose. Rero tugana ku musozo, turashimye bwo kwitabira ubutumire bwacu kandi none tuzakomeza tuganire. Nta kindi twarenza kwe kugushimira, kuravuga ati courage nibyo urimo Imana ibihe umugisha kandi kubahagurutse. Uribuka ko muri byatubwira ngo izihagurutsa abari wika abadakomeye abadafite imbaraga kugira ngo bagire abanyembaraga hanyuma bikoreshe mu mwanya wawe. Okay, ntago naje nabyiteguye. Yego, ikizana ntago ari amadresse ahubwo tufata nuko message nuko. Rero ndagushimiye hanyuma, may God bless you, usuhuze umuryango ndetse n'itorero. Urakoze cyane. Hanyuma mwakomeje kudukure nanone ni Sultan Online TV kuri Mike Nikega 001. Murumva ko Ben Ruhumuriza arimo akora ibikora inka, nta kindi twamubwira ukwiye kumubwira ngo komereza ngo never give up. Hanyuma namwe mudukurikiye, nta kindi tubibasaba ukwiye kubatera inkunga abantu nk'aba bahagurukanye impano n'ibikorwa bitandukanye. Nuko hanyuma byinshi mukabisanga kuri Sultan Online TV. Nanone ndowanyu nk'uko nabibemereye, nanjye ndabizi ko munkunda. Erega ntago nakomera tutari kumwe namwe aho muri, nuko nahisemo kubana namwe none ndetse n'ejo hazaza. Nuwanyu, ciao, turi kumwe.